Mu minsi yakurikiye byari bisa nkaho byose byahindutse mu buzima bwa Ariella. Kwigira mu ishuri byatangiye kumushimisha kurusha mbere, kuko hari igihe cyose yabaga ategereje kubona Ethan. Iyo yavugaga amagambo make gusa, umutima we wuzuraga ibyishimo. Ariko ntiyari wenyine wabyumvaga. Ethan nawe yumvaga hari ikintu gishya kimuhindukamo byose, kikamuhindurira ndetse na buri kimwe cyose. Aho yari aturutse ntiyigeze agira umuntu yumva yamwumva mu by'ukuri, ariko ubu ku nshuro ya mbere yumvaga atangiye kugira umuntu umuri hafi. Umunsi umwe bari bicaye munsi y'igiti kinini ku kigo. Ariella yari afashe igitabo, Ethan amusaba gusangira amagambo make ari muri icyo gitabo. Nta byinshi byavuzwe, ariko ijwi ryabo ryuzuye ituze ry'amarangamutima atari bwavugwemo hano. Ariko ibyo byose byari bigiye kugeragezwa. Ku ruhande rundi, Maya, inshuti magara ya Ariella, yatangiye kubona uburyo ibyo bintu bihinduka. Umutima we wuzuye ishyari nyine utangira kubombogotana, kuko kuva kera Maya yari yifuza ko ari we uzabona urukundo rwa mbere mu buzima bwe. None yasaga nkaho kure icyifuzo cye cyabaga kitari cyegerejwe, kitari hafi aho ngaho, kuko Ariella ari we wabanje kubibona. Uwo munsi ubwo Ariella yasohokaga ku ishuri, Maya yamufashe ukuboko aramuhagurukana, amujyana ahandi hantu. Maya ati: "Ariella, ese koko uri kubona ko abantu bose bareba wowe na Ethan? Mbona mwihariye cyane, ariko se wizeye neza ko ari byo? Ntuzibeshye kuko hari ibintu ntazi neza kuri Ethan." Ariella yarikanze, avuga ijambo rimwe gusa ryahinduye isura ye yose, ati: "Eh, hari ibintu ntazi neza kuri Ethan?" Yatashye uwo mugoroba umutima we wuzuye urujijo. Ese kuko hari ikintu kitari cyiza ku muhungu utangiye kuba impano mu buzima bwe? Cyangwa Maya yavugaga kubera ari iby'ishyari ryabaga rimuteye? Ariko icyo Ariella atigeze atekereza muri uwo munsi ni uko ibyo Maya yavuze atari ibihuha gusa. Ethan koko yari afite ibanga rikomeye, ibanga rishobora gusenya urukundo rugitangira cyangwa rukiyubaka kurusha uko ndetse abantu babitekerezaga. Nkubwiye ko iyi nkuru ikomeje. Ese iryo banga ni irihe? Kanda subscribe. Jye ni Kuzuba Diana, gahunda ni True Love Story.